Okay. Haleluya. Noneho ko muramwishimiye cyane. Indirimbo yawe ikoze ku mutima. Rwose irahomora. Imana ishimwe cyane. Haleluya. God have Ubu mercy tugeze upon mu kanya ko kwakirana, turagira ngo byibuze buri mugenzi ahobere mugenzi we amuhe amahoro ya Kirisito. God have mercy upon us. Yewe, none nje ndahoberana nande? Yewe, nawe murekurane vuba. None nje ndahoberana nawe, ngwino duhoberane. Rero se ntabwo nyine amahoro ya Kirisito, amahoro ya Kirisito. Tuze mu rusengero. Haleluya. Oya. Haleluya. Reka mwimvugira, mumureke ibyo muragenda kandi. Agomba kuvuga ikibazo cye. Gifite ikibazo cyane. Ni Reka gute ntibishoboka. mu rusengero Pasiteri bwoko ki? uri kubira amaturo, uri kubira imizingo ya Bibiliya yose mu mutwe, uyikubire, nurangiza umubare n'umukobwa? Reka, reka, reka. You get it? If you don't get it, forget about it. Ni 100 gusa. Ariko umva, yewe, umva mwe muri wowe ibintu byavana aho niko ntabwo mumereka nta n'isoni. Genda nawe ujye ntujyane mu mandazi yawe kure. Genda. Nyine. God have mercy upon us. Jyana mu mandazi yawe. Si wakwishyura. Jyana, jyana. Amandazi yose se mu Zimbabwe? Jyana mwana, jyana. Mureke kubanza banyiyishyure. Hano umuntu yakwereka mubanze murabona. Ujye mu rusengero neza. God have mercy upon us. Ko mwabakristo ko God have mercy upon us. mujye mu rusengero, mujye gusenga murya amandazi uze muratuje. Njye ko ituro ryanjye rifite, mwe muratuje. Ukeka ko yashyize mu mufuka. Uramuha uranyumvira wamiraguraga amandazi yose uko uratura tura nawe. Ariko wowe banza nta mandazi wariye da. Afite amandazi. Wowe ko utari gutura? Ndetse ni ibiki kandi? Sheri, usigaye utura udukingirizo. Oya, urabona kubera ko turi abakristo, Imana tuba ngo tujye duhora Ayo niyo maturo wazanye? Zose. Udukingirizo. Oya, ntabwo ari udukingirizo. Chéri, urananiye. Ntabwo isoni mu rusengero. Ni ukwirinda no mu Turase. rusengero. Reba, harimo Oya, igiceri. reka ndebe. Abakirisitu ubwo si ubwo gukingiriza rubuzanye ku mwanya uri gukingiriza ibiki hano ra? Agiye kubikorera mu Unsebya. Hari yaje gukingira abantu. Kandi ngafite umugore. Uru rusengero ntabwo rusambana we. 100 n'amandazi ya mirongo. Ya mirongo se hari amandazi nariye? Eh. Ntabwo ari abangaba bayariye bonyine muri uru rusengero, si bo bariye amandazi. Nuza nkaguheza inyuma nibwo zabyemera. Urugimaka na pasiteri. Nuza nkaguheza inyuma nibwo zabyemera, turara. Komeza. Yawikingira rata. Eh, n'amandazi ya miragura tura. Ngeze amandazi wariye hari na rimwe amazi. Amandazi abaye. Utagira inenge. Sati kutari gutura. Tuzanye amaturo yawe, ugutuye amaturo akira. Do do do. Niyo. Kuko ndi kwisakasaka se nta turo ufite. Ubabarire. Bamiragura ko amandazi zikura tura. Umva nkubwire, zana nkwere iyi telefone, yifata mugurize wowe ature, uzayimusubiza ari uko yagusubiza cyangwa uze n'aba ariyo ature. Turase. God have mercy upon us. Ariko hari ikintu cyo cyane batanga amana. Uzi ko nta bwenge ugira? Reba, aho kugira ngo uyu muhungu yihe umukobwa Yuyu si umugore wanjye se? Ati nawe wari amandazi. Oya, muture ntacyo. Mu rusengero. You get it? If you don't get it, Telefone ya Shatura ibyo twakugurije tura, umiraguraga amana yose tura. Iyo telefone uzayitwara. Akaraka wangu. Nari nanisonze naburaye wangu. Iki se ko niriya muri Nyanyabanizamo dipe. Itonde nishaka icemo. Ariko amandazi mwamiraguraga mwari muzi ko muratunga cyangwa muzi ko Na pasiteri gusa. Pasiteri, Yesu we. God have mercy upon us. Pasiteri, ongera ugarure icyo kintu, ongera ugarure icyo kintu. Iki ni igiki? Iki ni igiki? Dore mu izina rya Yesu. Mu izina ry'Imana. Ongera kuvuga ikintu. Ariko umuntu wafuze iyi myenda yabigenza atera? Nawe mundebera aka kantu yazanye pasiteri musengero. Ibi ni ibiki wazanye? Umuntu wafuze iyi myenda ariko Kandi wowe ntabwo twabyemera. God have mercy upon us. Rero.